Umwana yavutse akenyeye ishashi mu ntuza mu nda n'umushumi mu ijosi. Ubundi ibanga ryawe nirihe ukoresha kugira ngo koko abantu babashe kuba bahita babona igisubizo cy'ibyo bibazaga? Umva munyamakuru, ntabwo bintu Maze arahinduka agakora. Njye ntabwo bintunguye nkurikije uko yamfashije umudamu, kandi nakubwiye ko ari inshuti yanjye magara, namugize inshuti. Urabona umukobwa, umwana w'umukobwa baramuroze mu kutabyara. Araza arambwira ati: "Muganga, mfite ikibazo." Namuciye amafaranga 74,000. Na bine. 74 yonyine gusa, ibyo birakemuka. Ariko ubushize wari watubwiye ko usuzumira Igiceri cy'ijana. 100 ndisuzumira ku muntu uri hanze. Uri hanze y'igihugu atanga igiceri cy'ijana. Yego. Uri mu Rwanda namucaga 51 n'ijana. Nta handi wari waragiye se? Ni ukuvuga ngo akimara kurenza igihe umubyeyi abyarira, nagiye ahandi mu bavuzi gakondo, mu bantu, mu bintu buriya, mu bantu nubaha Imana imbere, umudamu wanjye na muganga watumye umudamu wanjye agira amahoro akabyara. Ubwo nyine icyo gihe Amuhaye umuti. Abampaye umuti, ndagenda ngo umudamu ejo mu gitondo nka saa 2 umudamu yahise abyara. Nari mfite umudamu yari yarasamye inda, amara amezi umwaka n'ukwezi atarabyara. Ampa umuti ati: "Genda umuti umudamu awunywe," ati: "Ejo umudamu azabyara." Ubwo nyine icyo gihe Amuhaye umuti. Abampaye umuti, ndagenda ngo umudamu ejo mu gitondo nka saa 2 umudamu yahise abyara.